Mbaye ikaze mwese abakunzi bacu, abakunzi ba Ntangarugero Empire, isoko y'ibiganiro byiza kandi ibiganiro byubaka umunsi ku munsi. Nshimira wowe wamaze gukanda kuri subscribe, ndetse musaba nawe niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu, ihutire gukanda kuri subscribe maze ibiganiro byacu bikugira 5 kuri 5. Ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru yababaje abantu benshi, ni inkuru yasize intimba ku musozi. Uyu munsi turi tariki 27 ukwezi kwa 12 2025. Ni inkuru rero yaberera mu mujyi wa Kigali, ni mu karere ka Gasabo, ni mu murenge wa Rusororo, havugwa inkuru y'incamugongo y'umwana w'umukobwa wishwe akaswe ijosi n'umusore bakoranaga. Bivuga ko rero uyu mukobwa yari umukozi wo mu rugo, naho uyu musore akaba yari umushumba. Amakuru avuga ko uyu mukobwa yaba yaragiranye gushyamirana n'uyu musore, bikaza kurangira umusore amukase ijosi, akamwica mu buryo bubi cyane, dore ko uyu mukobwa yaje kugenda ahamagara abantu bamutabara, ndetse agasaba ko bamuha amazi yo kunywa nyuma yo gukatwa ijosi n'uyu musore avuga ko bakoraga mu rugo rumwe. Ni mu gihe rero chéri cyangwa se umukunzi w'uyu mukobwa avuga ko rero biteguraga kurushinga, dore yuko haraburaga igihe gito cyane ngo ajye kumwereka mu rugo iwabo. Ni inkuru itari nziza, ni inkuru mbi, ni inkuru y'incamugongo ku baturanyi. Uyu mwana w'umukobwa ndetse wakoraga akazi ko mu rugo, ni mu gihe rero uyu musore yamwishe, mu by'ukuri bakora mu rugo rumwe, bikekwa ko rero yaba yari yasinze, ngo dore ko umuntu muzima adakora ibintu nk'ibi ngibi. Ni inkuru mbi rero yagaragaye ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 2025, abantu benshi bizihizaga Noheli ndetse bitegura umwaka mushya. Uyu mukobwa rero akaba yarishwe muri iryo joro, akicwa n'uyu musore bakoraga akazi kamwe. Ni ibintu rero bitari byiza cyane rwose mu matwi y'Abanyarwanda, mu matwi y'uyu musore bari bamaranye imyaka 3 bari mu rukundo, ndetse biteguraga no kurushinga. Mu by'ukuri nta kintu na kimwe kizima kibaho cyatuma ufata umwanzuro wo kwica mugenzi wawe. Igihe habaye ubushyamirane, aba ari byiza kugana imiryango, ababyeyi, inshuti n'abavandimwe, bakabunga bakabafasha gukemura ikibazo. Aho byanze, abantu bakagana amategeko akabahereza ubutabera. Reka nshimire wowe ukomeza kugenda dukurikira 5 kuri 5. Iyi ni inkuru dukesha Urugendo TV, kugira ngo rero wahisemo neza gukurikira Intangarugero Empire, isoko y'ibiganiro byiza kandi byubaka. Kandi subscribe maze ukomeze kubana natwe 5 kuri 5, ndetse tukubwira tuti warakoze cyane kutugirira icyizere, wowe maze gukanda kuri subscribe. Ukomeze kugira ibihe byiza wowe n'abawe bose n'umuryango wawe, ndetse kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera. Imana imuhe iruhuko ridashira.